Nuruganda rukora matafari agezweho ruzwi nka Sunshine Rwanda Ceramic Limited. Uru ruganda ruherereye mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo. Bamwe mu bakozi barukoramo bavuga ko ruje guhindura byinshi kubijyanye n'imyubakire ndetse no gukumira ingaruka zigaragara akenshi iyo abubatsi bamaze kubaka amazu yabo akaza kugirwaho ingaruka n'ibikoresho bagiye bakoresha. Umwe mu batekinisiye b'abakobwa bakora muri uru ruganda Dusabirane Rasheri magambo make agaruka ku buryo batunganyamo aya matafari. Kono bigenda ndazamura itaka ko haraha ikirundi ruganda rutunganya itaka banza kuzana itaka nkarivanga nkarigira icyondo noneho nkarizana mu iforomo rikaza rikajya yifuza hano dufite imashini ibikora byose tubikontrolera hano ni ukuvuga ngo iyo ngeze hano ku kazi natsi no mashini muri make nazi no mashini nkazamura itaka izi buto ziri hano zose zizamura itaka noneho hagira imashini iyo turivanga hagira noneho n'iyi tujyana mu iforomo irivanga ni iyi ngiyi ijyana mu iforomo ni iyi ngiyi naje ntabizi nyine nabyigiye hano mu ruganda babanje kunyegesha. Ishimwe Juliene ni umukozi watangiranye n'uru ruganda kuva rwatangira avuga ko ngo rwamugiriye umumaro kuko ubu ngubu ngo asigaye afite amafaranga ye yigengaho ndetse akabasha no gukemura ibibazo ahura nabyo umunsi ku munsi. Ikindi kandi akavuga ko nta muntu wakwitwaza amafaranga ngo abe yamushuka ajye mu ngeso mbi. Mbere nabaga ku ishuri mva ku ishuri nje hano nari narize maso nza ku ishuri tuje kubaka hano. Nyuma yo kubaka naje kugira amahirwe yo kwiga imashini zikoreshwa hano mu ruganda mbonamo amahirwe gutyo mpindurirwa akazi. Ubu tuvugana ndi gukora mu imashini itunganya itaka abasha no kwandika imodoka zizana ibitaka. Uruganda rwamfashije kwiteza imbere ndetse no kumpindura ubuzima. Ku ruhande rwa Mugiraneza Ganza Narisisi ni umuyobozi mukuru w'ishami ry'ubucuruzi mu ruganda Sunshine Rwanda Ceramic Limited asobanura imikorere y'uru ruganda muri ubu buryo. Mu ruganda Sunshine Rwanda Ceramic Limited ni uruganda rumaze igihe gito butangiye, uruganda rw'amatafari rurimo rurakora amatafari meza afite karite iri hejuru cyane. Ariko icyo nakubwira nuko uru ruganda rufite ubushobozi buri hejuru cyane kuko nibura rushobora gukora amatafari agera ku 250,000 ku munsi n'amatafari atari makeya. Amatafari yacu dufite ibumba dukura hano muri Rugende tukagira ikindi gitaka bita kowa dukura hanze y'igihugu ndetse tukagira n'ikindi gitaka dukura mu musozi. Icyo ngicyo nicyo tuvangavanga tukamara kukivangavanga tukagishyira mu mashine zacu. Imashini zacu guturuka hariya mu ntangiriro nk'uko wabibonye ibintu byose birimo hano ni otomatike bikora na ikoranabuhanga riteye imbere. Ibikoresho dufite birahagije yewe n'abakozi barahagije ku buryo nta mpungenge dufite yuko tuzigera tubura amatafari. Ku bijyanye no gukumira umwuka mubi uva mu ruganda ushobora kwangiza ikirere nabyo bavuga ko babifatiye umwanzuro. Ikindi kandi akanavuga ko gusura uru ruganda ngo byemewe kuba ashaka gukorana nabo. Fata umwuka uvuye mu ifuru tukahuza n'amazi twamara kuhuza n'amazi noneho tukabasha kuneutraliza uwo mwuka ushyushye kugira ngo tuze kuza kohereza umwuka udafite ibindi bintu byose biri toxic bishobora kujya mu kirere. Biremewe umuntu wese uje hano turamutembereza uruganda turamwereka ibyo turi gukora kandi tumwakirana ubwuzu tumwakirana yombi. Uyu muntu aje hano ageze hariya kuri iriya station ya Rugende atambika mu kaboko k'ibumoso ni nko mu birometero nka 2 akerekeza aho bita Nyagacyama. Ikindi nakongera kubwira abakiriya bacu bifuza kutugana nuko muri izi mpera z'umwaka dufite gutanga promotion. Turimo turatanga discount ku buryo umuntu ashobora kuza tukamuha amatafari mu gihe tukamuha amatafari ku giciro cyoroheje bitandukanye ndetse n'igihe cyari gishize turi gukora. Iyi ni promosiyo izamara igihe cy'amezi 2. Ikindi kandi yizeza abashaka kubaka inyubako zitandukanye kuba bagana uru ruganda bakaba babaha amatafari meza akanabarangira aho babasanga.
ikintu nabwira abantu batangiye kubaka amazu bafite gahunda yo kubaka amazu ni batugane ku ruganda tuha amatafari meza ya karite tuha amatafari yujuje ubuziranenge tuha amatafari akomeye kandi tubahe na garanti yuko ni wubakisha amatafari yacu uzamara imyaka hagati ya 70 ndetse n'ijana utarigera ugira ikibazo cy'uko itafari ryawe ryataye umwimerere ryataye ubwiza cyangwa se ngo umutingito waje ngo wikange ngo amatafari yacu arameneka na amatafari meza cyane akomeye nimero za telefone turazifite nibyo koko uretse ko nugiye kuri Google Maps ashobora kubona adresse yacu yanditsemo Sunshine Rwanda Ceramic Limited nimero zacu ni 07 73 769 noneho 84 cyangwa se ukaduhamagara kuri 0 7 2 9 ugashyiraho 1 5. Iyo ugeze muri uru ruganda usanga harimo ikoranabuhanga kuko itafari rinda riva mu ifuru nta muntu n'umwe urikozeho dore ko muri uru ruganda harimo amamashini kabuhariwe bityo ngo bagakwiye kwitabira kuyagura ngo hakiri kare ibiciro bitarongera kuzamuka. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mani Roja Pierre ni umuturage utuye mu murenge wa Musha, akagari ka Kigarama mu karere ka Gisagara. Arimo arasobanurira umunyamakuru wa BTN TV uburyo umwana wamaze imyaka igera ku 10 atarahagarara ngo bitewe n'ubumuga yavukanye. Kibazo cyanjye mfite akana kavukanye ubumuga mu marakare bahangaha. Kafite imyaka 10 hafi 10 irenda kuzura irabura amezi. Nawe ukabyuka ntikagenda ntikanahaguruka ntikanavuka no kugenda ndakugatamika buri kimwe cyose. Byangize ingaruka nyinshi cyane mvuga ngo ubu ngubu ndi umuryango ukennye ndi umuryango wabaye kumubona imibereho murabibona birangora cyane yashatse kunyara byose no kwitama byose kubera ko urumva kumukora isuku ni amafaranga ibyo kurya ntabwo biba byoroshye bigamenya makeya bo mu ntango z'uyu mwana mvuga ngo leta ntakitagize pe umwana twabonye ikibazo afite atabyuka ariko yavutse ubwo ngubwo umwana tumujyana hariya kuri kaminuza y'Ubutare iwacu umwana baramuvura bishoboka byose banabiranze baduha transfer tumujyana i Gatagara hariya muri Nyanza twavuje imyaka 3 yose. Aha ariko ibijyanye n'imyivurize ashimira leta kuko yamufashije kugeza saa izi ngizi ngo bakaba baramwitayeho ngo nubwo rwose ngo atigeze akira ariko ngo nako leta itagize leta idufasha ni ukuvuga ngo nyuma yaho i Gatagara twabonye ko nta gihinduka twabonye umuganga hariya hano Kigali kuri rya ivuriro rya Jone Kunga akarere kamujyanayo umwana bayo mbere ntiyabyukaga umwana baramuva amavuza akarere kamuvuza umwana abasha kwicara mu murabiroza nyuma yaho akarere karananirwa ukabona ko ubushobozi bwawe bukeya ikigo cy'igihugu gishinzwe kwita ku bana bafite ubumuga NCPD nayo iramukurikirana iramuvuza kuri iryo vuriro rya Jone Kunga rya Kimironko ihishyura ibindi 1,600,000 naho urumva ni leta nayo yamuvuzaga yamuvuje aho bita iririma mu burasirazuba yamuvuje umwana yamaze amezi 6 yose tubona n'umwana ntagihinduka ariya mu burasirazuba mu Bugesera ubwo umwana we ngumva nawe ko mbega nta kizere dufite ko mu myaka 10 afite guhaguruka nakubyuka bakadufasha bwo kumwitaho ko n'undi leta yakoze ko ishoboye ndetse turayishima ivuze ahashoboka hose byaranze. Nyuma yaho ariko ngo inka yari yarahawe yagira inka ngo izajya imufasha mu bijyanye no kubona amata uyu mwana anywa ndetse no kubona agafumbire azajya ashyira mu myaka ye kugira ngo yeze ngo yaje gupfa ariko ibijyanye no kuba bamushumbusha indi ngo ibingibi rwose yarategereje amasayira mu kirere akavuga ko ubuzima bukomeje kumukomerera ngo nyuma yaho akarere nyine kari karaduhaye ubufasha bw'inka kugira ngo tumwiteho nyuma yaho inka abantu barayiroze mu rugo ubu ngubu yarapfuye none tukaba kimbeka iki kintu cy'ikibazo dufite ubwo icyo cyo twifuza no kudufasha ubwo kumwitaho n'ufuga ngo banadushumbusha n'inka kuko yajya apfuye iki cy'ingenzi ubufasha bw'inka kuko uyu mwana akeneye ko yamwita itabwe ngo amatagire gute ufuga iyo bari badufashije ntitwagize ikibazo yarapfuye.
ku kibazo cy'uyu muturage ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavuganaga ku murongo wa telefone na Auguste Murenzi n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musha yadutangarije ko ari mushya muri uyu murenge ariko by'umwihariko uyu muturage bagiye kureba icyo bamufasha ndetse akaba yanasumbushwa agahabwa indi nka imufasha mu bijyanye n'imibereho bagiye gukora ubuvugizi nk'abanyamakuru hanyuma ahubwo niba ari umuntu wo gufashwa tukabimenya kuko abafashwa baba bakeneye gufashwa benshi ahubwo tukamukurikirana kese tukareba ibyo yafashijwe n'ibisigaye yaba ari ubuvugizi bwiza ku buryo bidasanzwe rero ndi kumva nabashimira ko mwaba ari nk'ubuvugizi mukoreye umuturage ngiye kumuhamagara azaze hano kandi no kwanarize turebe ibyakozwe n'ibitarakorwa turebe n'icyakorwa tuvugana na karere kuba uyu mwana w'uyu mugabo afite ubumuga ngo ni bimwe mu byateje ubukene bukomeye mu muryango akaba ari hahera asaba ubufasha kugira ngo arebe ku buzima bwe ndetse n'ubw'uyu mwana ufite ubumuga bukomatanyije ngo bwabasha kumera neza uko ubu ngubabona ngo ubuzima bw'uyu mwana buri kumucika bitewe n'imibereho mibi ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Gisagara wo mu majyepfo y'u Rwanda.